reka nanone tubifurize kugira ibihe byiza kandi tubahaye ikaze mu biganiro byacu. Nimugubwe neza, nimba utameze neza nakubwira ngo nagahora gahanze igihe kizagera ibintu bibe sawa. Muri kubona umubyeyi mama Mignone Marene w'abamarene arimo arasa neza cyane kuri screen zawe, kandi nanone imbere yanjye we nitwa City Hunter. Mama Mignone uraho neza? Muraho murakomeye? Urimo urasa neza rwose. Urakoze cyane. Reka tuvuge ngo amafufu n'amafaranga bigufubike. Subiramo ko kandi nkumve neza. Amafufu n'amafaranga. Amafufu n'amafaranga bigufubike. Wow. Mbega byiza we. Hagati aho ngaho wambaye nimba ari abataliyani. Nimba ari abacyariko rwose. City Hunter nawe rwose. Ubugenda wihishura uvuga ati ninjye. Hagenda babwira ngo ninjye njenyine. Ninjye wa mugore. Umupadiri ngo wigeze kubivuga n'indera ngo ninjye njenyine nta wundi uretse njye njenyine. Bintu nk'ibyo ngibyo. Yari afite umwihariko. Meze gutere? Shandaho ndashima Imana, ndakomeye. Nukuri nawe ndagushima kuko iyo utangiye kubangura asa neza, ngo wambaye neza. Ukuntu bita binzamurira morali di. Ese n'abandi bantu bajya babikubwira bati rwose. Bambwira ngo nambaye neza. Ariko iyo duhuriye mu nzira hari ababimbwira. Hari n'abakwifotorezaho ikimenyetso cyagaragaye. Hari umunsi Korode azabibona akazana agafoto. Tisingibi tifite n'ibimenyetso. Akahe gafoto se cyane. Kahe gafoto. Akabati umuntu ababishop bifotorezaho uwabakomeye. Ariko mana nyagasani ubwo ibyaye oyabyihorera. Nubwo dushaka kubivugaho. Reka twiganirire rero kandi tubwire abantu badukurikiye iki kiganiro bakirangize kuko tugiye kuvugiramo ibintu bikomeye cyane. Tugiye kugira inama abantu bose ingeri zose, cyane cyane abasore n'abakobwa. Tuvuge ku rukundo bita ikinyoma. Nirwo rweze muri iyi si. Umuntu araba afite icyo afite kugira ngo abantu bamwiyegereze, bamwe bakamusanganisha urukundo rw'ikinyoma. Nanone aho turabahasigaho gatoya tuganire ku basingo mada yakoze divorce. Ni umukobwa wenda hari igihe gishize atarashaka cyangwa kubera na puresha kabona umusore ngenzi umukobwa bariye miliyoni 10 bamubeshya ngo inzu bakamuha n'amafoto agashora kugira ngo bashyiremo n'ibindi byose. Wowe iyo bavuze urukundo rw'ikinyoma wumva iki Mama Mignone? Murakoze cyane abantu badukurikiye. Ntekereza ko babyumva neza. Kandi ngiye Mama Mignone buriya hari ibintu nkunda kurwanya. Nabikubwiye ko nshaka kuvuga ku kintu cyitwa urukundo rw'ikinyoma. Uyu munsi hari urukundo rw'ikinyoma. Yego. Abantu badukurikiye baza kubyumva neza. Kuki se tuvuze urukundo twarangiza tukongeraho ikinyoma? Yego. Nuko ibi bintu biza ari urukundo. Kandi ariko uzanye urukundo aba afite ibyo aguhishe. Yego. Aguhishe byinshi cyane. Ndagukunda. Uri mwiza. Urasa neza. Uwambaye neza. Nifuza kubana nawe, nifuza ko twakomezanya ubuzima. Yego. Uyu muntu uri kukubwira gutya ntago umuzi. Uretse ko aha ngaho ndaza kwinjirira mu bintu byinshi cyane. Bamba bare cyakora mba nifuza ko n'ikiganiro kitaba kirekire, ariko ndi bwinjire mu bintu byinshi cyane. Yego. Nari ntangiye mvuga ngo uyu muntu uri kukubwira ibi bintu byose ntago umuzi. Ariko n'ubundi buriya ku isi nta muntu umenya umuntu. Ntekereza ko na mama wakubyaye ashobora kuba atakuzi. Kubera ko hari ibyo ubana nabyo bitewe n'imyaka ugezemo. Iyo ukiri umwana mutoya byose urabivuga, urakandagira, urirukanka, ukeneye kunyara, ukavuga uti po, ukagira gute, ibintu byose umubyeyi wawe akaba bizi. Ariko hari imyaka ugeramo ukagira ibyo ubana nawe byawe personnel, ntihagire undi muntu ubimenya. Aho rero niho mvugira ngo nta muntu umenya undi. Umuntu rero araje akwijeje urukundo ndetse n'ibitangaza, nta nahandi muziranye, nta nahandi mwigeze muhurira. Yego. Nawe warangiza bitewe na situation urimo, bitewe n'igihe urimo, bitewe n'ikiciro urimo, ugahita uvuga uti nukuri kw'Imana natomboye namubonye. Nabonye sheri. Ukabuvuye hasi. Umuntu uje agufiteho urukundo rw'ikinyoma.
ntabwo akwifungurira, ntashaka kukwiyereka, ntashaka kukwereka inshuti zawe, ntashaka kukwereka abo bagendana, ntashaka kukwereka abo mukorana, ntashaka kukwereka abo bakorana, ntashaka kukwereka umuryango we. Turemera neza yuko muri iyi minsi imiryango yagiye izima, ariko hari umuntu wagiye abona umuryango ku ruhande, ukabona abantu musengana bagahinduka umuryango wawe, ukabona abantu mwiganye bagahinduka umuryango wawe, abo mwakoranye bagahinduka umuryango wawe, abo mwacuruzanyije bagahinduka umuryango wawe. Uyu muntu rero ikintu kizakubwira ko azanye urukundo rw'ikinyoma nuko atazifuza ko abo bantu bakumenya. Azatangira kubwira ati reka ibintu byacu tubigira ibanga. Nshuti yanjye wowe nkurikiye uyu aka kanya wowe nkurikiye, ndakwinginze ntuzakundane n'umuntu mu ibanga. Ubundi si ibanga ni irya Satani, ngo reka tubigire mu ibanga, ngo tuzatungura abantu, ngo bazabone byabaye. Sinkubwiye ngo ubuzima bwawe bushyire ku musozi, ibyo tujye tubyemera kandi tunabyemeranye, ariko uyu muntu ufata nk'umubyeyi wawe kubera iki udashaka yuko uwo weretse urukundo amumenya? Kubera iki uyu muntu ufata nka mushiki wawe cyangwa uyu muntu ufata nka mubyara wawe, kuki uyu muntu mukorana udashaka yuko uwo uri kwereka urukundo amumenya? Kubera iki udashaka ko umuntu mukundana amenya ahantu ukorera, bamenye ko agukunda nawe bamenye ko umukunda? Iki rero nicyo navuze ngo ni urukundo rw'ikinyoma. Uyu muntu uzaguha urukundo rw'ikinyoma iyo agukeneye arakubona, ariko wowe iyo umukeneye ntumubona. Ugute umuntu uri kuguha urukundo rw'ikinyoma iyo afite umwanya araguhamagara mukavugana, ariko iyo umuntu agufiteho urukundo rw'ikinyoma uramuhamagara akakubwira ati buretse gatoya ndaje mwitabe, akamara isaha atarakwitaba cyangwa amasaha 2, atari uko ari mu kazi, ahubwo ahantu aherereye ntihamwemerera kuvugana nawe bitewe n'abo ari kumwe nabo. Swat ari hamwe n'umugore we, swat ari hamwe na sheri we nyirizina, swat ari mu bakozi bakorana, ntashaka ko bumva yuko hari umuntu uri bumwiteshere. Uyu muntu ukuzanaho urukundo rw'ikinyoma nakubwiye ngo iyo agukenera kubona, ariko wowe iyo umukeneye ntumubona. Uyu muntu ushobora kuba ugize ikibazo kikuremereye cyane kandi nta wundi muntu ushaka kugitura usibye uwo ukunda. Ubundi uwo ukunda ni ubwira ibyiza byawe, ni nawe ubwira ibibi byawe. Ukamubwira uti kuri kw'Imana ndatsikiye. Ukeneye kubwira umuntu uko utsikiye ndetse akuvunitse, nubwo utifuza ko azangwa kujyana kwa muganga cyangwa kandi, ariko mu rukundo nyarukundo ubundi uwo muntu niwe wakagombye kubimenya. Wajya kumuhamagara ati wowe yataye amasaha ukajya umuhamagara no kuri kw'Imana, ntashake no kugutega amatwi cyangwa agahita gukupa akakoherereza message. Inshuti yanjye menya yuko uri mu rukundo rw'ikinyoma, menya ko uri mu rukundo rw'ikinyoma, kuko uyu muntu nashaka ko mwicarana ahantu mugasangira, aha hantu azaba yamanje kuharambagiza mbere, aguhamagara kubwira ati nsanga, ariko wowe numuhamagara umubwira ngo nsanga, ntazahaza kubera yuko atazaba azi abo wicaranye n'ababari bo. Azanga kuhaza avuga ati ese ko mama Mignone mpamagaye akambwira ngo nsanga kuramburera, nsanga aha naha Green Corner, nsanga Green Corner. Sibyo akakubwira ati nsanga aha naha, urumva we nta kindi gitekerezo ahita atajya kwibaza ubuse mama Mignone ashobora kuba yicaranye n'umugore w'inshuti ye, ashobora kuba yicaranye na musaza we, ashobora kuba yicaranye na mubyara we, ashobora kuba yicaranye n'umuntu bakorana. Uwo ikintu kizakwereka kuri mu rukundo rw'ikinyoma, azahita akubwira ati shambabarira nta kanya mfite, wenda bitewe n'aho aherereye yemera kwitabe, nta kanya mfite ati cyakora ati nyihanganira mu minota 30 ndabanje, nyuma y'iminota nka 50 akaguhamagara ati ese uracyari hahandi, uti yego ndacyahari. Aho hantu ntazahagera. Uyu muntu uzamenye yuko muri mu rukundo rw'ikinyoma, kuko ntashaka kukwereka abantu, ntashaka ko hari abantu bamenye yuko hari aho muhurira weho nawe. Rero inshuti yanjye iyo ndi kukubwira gutya ngo irinde urukundo rw'ikinyoma, nta gupfa kuruvumbura, nta gupfa kuruvumbura. Ndagira ngo nkubwire ko uyu muntu winjiye mu rukundo rw'ikinyoma bitewe n'ikintu agushakaho, azakwereka ko muri kumwe 100%. Azemera ashyiremo n'ibishoro cyakanya gato, yego ibishoro ashyizemo nibiye ni kwa kugurira ya brochette, donc yemera shore nk'ibihumbi 10 akugurire ya brochette musangire cya kirayi cyangwa cya gitoki,
ni wa muntu azakubwira ati nta kibazo ngwino tujye kurira aha n'aha yemere ashyira amafaranga muri taxi voiture ibajyana ibageze nk'i Kanombe wenda muturutse i Nyamirambo weho uhita uvuga uti wawu umuntu ujya no kunsohokana akanshyira mu modoka akemera akishyura muvi akemera akishyura yego tukajya aha n'aha kwicara aha n'aha impamvu akujyanye hariya nuko azi ko hari abantu batari buhamubone nimuhagera yemera shori na bya bihumbi 10, 15, 20 byo kukugurira iyo nkoko cyangwa ifi weho utangira uvuga uti wa muntu nibyo umuntu afite gahunda uyu muntu afite gahunda ariko mama reka nkubwize ukuri uyu muntu yamaze kumenya yuko hari igipangu ufite hariya imodoka muzagabana uyu muntu yamaze kumenya yuko hari imodoka ufite hariya muzagabana niyo mpamvu atazigera akenera yuko umenya umuntu wazamushakiraho igihe wamubuze uti gute uyu muntu igihe azaba ari hamwe n'abantu b'inshuti ze ntazabyemera ahubwo hariho n'abandi bantu bajya babikora nimwibuke hari inkuru yaciye ku Isimbi TV ni ku Isimbi TV y'umugabo wemeye akodesha n'abantu bamubereye abagarisodoneri aba basigaye bakodeshwa abakina ibiki n'ibiki ariko muri cyagiye mumeze nkaho muri gufiyansanya reba uyu muntu umenye ngo ese uyu muntu koko turi kumwe 100%, ahakora ni koko nibyo koko arahakora ugenzura arahakora nibyo ese uko ambwira ko imiryango ye iyo nkuru yaciye ku Isimbi TV ndabyibuka umugabo yabeshyaga umugore yuko ngo ari umunyakenya kandi uyu mugabo yari afite umugore mu Bugesera n'abana 5 azavuga igiswahili Imana imbabarire kuko wenda ndabivuze ndanabipuresheje ariko ibi bintu birahari uyu munsi biraneze turabahanuzi hano abescroburwe b'inzego zose barahari nabuze ngo mama nabuze ngo papa uyu munsi hari abasore umusore wambaye neza yemera agakodesha imodoka akaza kukureba wa mumama we kubera ko numwemerera urukundo ejo bundi uzashiduka inzu wari ufite wayigurishije uzashiduka imodoka wari ufite wayigurishije kandi ukamuhereza kuko aramanza akakwica mu bwonko bene ako kageni kandi rega abamama cyane cyane bitwa mu mutwe n'urwo rukundo rw'ikinyoma abamama rero buriya hari ikintu nshaka kubwira abantu badukurikiye abamama buriya bari flexible kuri iki kintu umumama iyo wamweretse urukundo upfa kumubwira amagambo meza ni ukuri aranyerera akagwa n'izi nama ashobora kuba ari kuzumva ariko ari ukuvunira mu matwi twihanurire ntari izi nama se urazumva ubu se uretse manze nkubwire hari igihe nyamvuga ngo njye nitangaho urugero izi nama sindi kuzitanga ubu uyu munsi hari umuntu ushobora kuvuga ati reka niyemeze mama minyone kandi bizarangira mbikoze reka mbeke mama minyone ikintu iki n'iki amafaranga arahita yampa byihuse iki kintu uzi ko kiriho cyeze umuntu akagushuka njye ninjiriye mu rukundo rw'ikinyoma kuko inshuro nyinshi nkunda kuvuga imiryango uyu muntu mushobora kuzagira gutyo ukemera yuko mwagiye mu rukundo azamanza reka manze ganire n'abasingo mada cyane cyane yego azaza akwinjirire utangire umwereke ubuzima bwawe utangire umwereke imitungo yawe utangire umubwire imishinga yawe uko ari kukwinjirira mu buzima narangiza kubwira ati rero umugore mwiza ni ukuri n'ikirori burya abantu bajya bagikoresha babana ese buriya ubundi dushatse ntitwakwibanira ikirori tukazagikora tubana ubu ko ni ngombwa urakuze nanjye ndakuze agatangira kuguhimbira amateka yanyuzemo gatangira kukubwira hari umukobwa twakundanye mutera inda yanteye igikomere ibintu by'ubukwe mba numva ntari kubiteganya vuba vuba wewe ukagendera muri icyo kintu bitewe na situation urimo swate waratandukanye swate warapfakaye ugahita utangira kwemera utari kwa mugani ni ngombwa ubukwe ni ngombwa ko njya mu murenge ni ngombwa ko bazana inkwano n'ubundi ko nari narakowe ni ngombwa ko njya kumwereka ababyeyi n'ubundi ko ababyeyi banjye bari bazi ko nigeze gushaka akaba aragufatishije ukamwinjiza mu nzu yawe cyangwa se ukemera mukajya kubana mukodesha ariko aba afite ikintu yamaze kugupangaho uko yamaze kugupangaho cya kintu
ushiduka utazi ukuntu wakikuyeho ukamuhereza dukora umushinga tugura ibibanza twubaka amazu agatangira kukumvisha ati rero buriya iriya nzu yawe ni ukuri kw'Imana nta mugabo wemera kuba mu nzu y'umugore akakubwira icyo kintu ati iriya nzu yawe rero twayigurisha hanyuma tukagura ahandi noneho tukahagura ari ahacu twembi ntihagire n'umuntu uzancishamo ijisho cyangwa ngo asuzugure sheri akabakubwiye gutyo nawe ukavuga utari kuzi ko ari byo mugabo wanjye uti icyubahiro ni icy'umugabo koko kandi wabivuga afite agashwara ari kuguhanagura akubwira ati ntago ati waje kuba iwanjye koko cyangwa twabaye mu nzu yanjye abantu bazagusuzugura bazakwita umwinjira ati wa mugani reka tuyigurishe tugura ahandi ukagurisha wamara kugurisha ukamuhereza amafaranga ngaho ugenda ushaka inzu akabaragiye mfite abamama bageze muri 4 bamaze kwibwa bene muri urwo rwego ubu bari kuririra mu myotsi mfite abamama bageze muri 4 bamaze kwibwa muri urwo rwego wa mushwara ubu ngubu ni bawuhanaguraga amarira umwe yagurishije inzu oya 2 bagurishije inzu zabo n'amamodoka undi yagurishije imodoka ahereza umutipe ngo agiye ngo gushaka ngo indi yo gukora akazi undi yari afite amafaranga kuri banki terura miliyoni 15 azihereza umuhungu ngo agiye kugura ikibanza umuntu bari bamaranye amezi 3 babana mu nzu ko batajyanye ntumenye agahubiko aba yagukizemo rero igituma natangiye mvuga urukundo rw'ikinyoma nshuti yanjye wowe uraha ngaha unkurikiye ndakwinginze ngo ibyo ugiye kwinjiramo jya umanza ubitekereze kabiri ejo utazasara ejo utaziyahura ejo utazarwara depression uyu munsi hari abantu bafite bamaze kuba deprime ku buryo kumva ko yakwiyahura nta kintu bimutwaye bitewe n'iki ubu buzima arimo yinjiye mu rukundo rw'ikinyoma umuntu akakwinjirira mu buzima agira ngo uzamutunge uzamubesheho wamara kugera muri rwa rugo kubera yuko uyu muntu yifuzaga ko uzamubeshaho akagusiga aho ngaho akikomereza ubuzima akikomereza gahunda ze zose zari zirimo ukicara nawe ngo washatse umugabo mfite bogana ariko si umugabo washatse ahubwo washatse uwikururiye umucumbitsi ubu uzajya ugaburira ubu uzajya wambika ariko kubera inshuti zawe zamaze kubimenya yuko washatse uzakomeza ubeho ucecetse wifatafata ngo batancishamo ijisho bakamenya yuko uyu mugabo tutabana ntacyo amariye nta uyu munsi dufite abantu binjiye mu rukundo rw'ikinyoma akemera agashora ibishoro bye agakora ubukwe muri kwa kwikorera ubukwe nduzi ko yikoreye ubukwe yamara kugera muri rwa rugo umugabo akamubwira ati icara hasi utagira ikintu wongera gusohoka hano ngo ugiye gukora uraba ugiye kureba abagabo bawe utambwira ngo byagenze gutya na gutya nzajya nkugaburira igifu cyawe kiza 2,000 ntibizagihaza ku munsi akagukubita 2,000 reka tubyumvikane aho ngaho 2,000 uri mu rukundo n'ukuri kw'Imana birakugaburira cyane 1,000 ntikigaburira umuntu 1,000 nakirya nkananezererwa baguhaye ariko 1,000 kirimo amategeko no kumbwira ngo icara hasi aha ngaha uzabyigezeyo kuko niba mfite amaboko nkagira amaguru nkagira umutwe kuki ushaka kumpindura ikimuga cyo mu rugo ariko muri rwa rukundo rw'ikinyoma uyu muntu muba mubanye aba afite icyo ashaka kukwihimuraho kuko nibuka hari agateatre kigeze gucaho kera kuri Radio Rwanda ndakibuka kari karimo umukobwa witwa Anne niba ari nande mana nyagasani simbyibuke de Santos ena kandi kayimo ngo Atletico Madrid tu de Santos ndabyibuka uyu muhungu yashatse umukobwa agira ngo amwihimureho kubyo papa w'uyu mukobwa yari yarakoreye mama we umwana aza kuzamenya amateka akiri mutoya akurana iyo nzika muri kwa gukurana inzika
arayibana ati kugira ngo nzishyure uriya mupapa nuko nzaca mu mwana we. Yego. Aca mu mwana we w'umukobwa. Aramushaka. Amaze kumushaka yamukoreye ibikorwa bya bindi byatumye, kuko uyu mupapa yari yarabyaye umwana umwe w'umukobwa. Uyu mupapa yarababaye arahangayika akajya avuga ati ane wanjye nishyuriye nkamwishyurira primaire secondaire kaminuza nkamwohereza i Burayi kwiga, niwe bari gutobanga bene aka kageni. Yego. Umupapa arababara. Amaze kubabara kuri rwa rwego rwo kubabara, umuhungu yaraje aramubwira ati waruzi n'ikindi? Ati nta kindi, nagira ngo nishyure papa wawe mwereke ko hari abagabo ntiyapfa abandi harya, sinzi ukuntu babivuga. Nagira ngo nishyure papa wawe ibibi yakoreye mama, akamubengera ku kiliziya. Ati nubwo mama yaje gushaka ahandi, ariko amakuru namenye nuko mama yakundaga papa wawe kurenza abandi bose. Ati rero nkimara kumenya ayo mateka yuko mama yabengewe ku kiliziya, yego, ati niyemeje kuzamuhorera. Uri kwibaza uwo mwana imyaka aba yarabitse izo nzika n'izo nzika kibazo. Rero igihe winjiye mu rukundo shuti yanjye, menya urukundo winjiyemo ngo ni rukundo nyabaki. Yego. Ni rukundo rugukura hehe rukugeza hehe. Ni rukundo rutangira ryari rukazakugeza ryari. Shuti yanjye navuze ngo ndi bwinjire mu bintu byinshi cyane n'ikiganiro cyaba kirekire. Urukundo rw'ikinyoma ushobora kwinjiramo wa mudamu, ni urukundo rw'umugabo ushobora kukubwira ngo turakundana njyewe nawe, yera guhisha ko afite undi muryango. Kandi ibyo bibaho. Ibi bintu bireze. Akageza akakubwira, akemera agashaka inzu akayishyira hariya akayigukodeshereza. Akakubwira ati reka nkubwire mugore mwiza, ati nzaba nagiye kurangura Dubai. Yagiye gusura akagukodeshereza Kacyiru, urugo rwe ruri Kicukiro. Ukaba Kacyiru uzi ko umugabo wawe yagiye Dubai, kumbe yibereye mu rugo rwe Kicukiro ari gukora, ari guhahira urugo rwe. Nyuma y'amezi 2, nyuma y'amezi 3, nyuma y'ukwezi kumwe akakuzanira ya posho hahandi. Ese hari ibintu tuzega tugomba kwemera. Ibiro bya kabiri ko bibaho, aho kugira ngo uyu muntu akubeshye cyangwa kujijishe, yakubwije ukuri bikagira inzira. Ukabimenya. Kuko iyo wamaze kumenya iki kintu ko cyari ikinyoma, atarakubwije ukuri, ushiduka ushobora no kwiyahura. Ushiduka wagize agahinda gakabije. Yego City Hunter. Wabonye ibyo bimenyetso tugana ku musozo kugira ngo ikiganiro nyine kitaba kinini abantu bakarambirwa nibumva inama. Yego. Hari uwabonye ibyo bimenyetso pe, hari n'uwo byabayeho. Agakeregeshwa k'inama ya mbere ya nyuma wamugira, yarangiza akabyumva atabyumva, dore twaje guhanurira imiryango, nta kazi kanyu. Iyo umuntu yumvishije iki kiganiro atangira ati mama Mignone nagukundaga we, atari ko abantu nateretaga bose baciye intege. Hari umuntu yarutse kumamagara arabimbwira. Ati mama Mignone, ati ibintu wavuze, ati nagukundaga. Atari ko ati shane nari nifite umuntu nateretaga, ati none ibintu wavuze naramuka byumvisha arandeka. Iyo umubwira akagukunda kurushaho bwo kubumu. Ariko urumva nubwo yambwiraga gutyo, ariko yarashimaga. Hajemo no gushima, arambwira ati ibi bintu uvuze nanjye umugore wanjye abikora nababara. Rero icyo nashaka kubwira abantu bankurikiye uyu munsi, niwinjira mu rukundo, aho kugira ngo uzababare ubuzima bwawe bwose, aho kugira ngo uzakomeretse umutima wawe wose, ganira n'uwo muri gukundana, mubwizanye ukuri, ntimuhishane, ntugaragaze amarangamutima cyane kurenza uko wagaragaza ukuri. Ubwira umuntu uti umva nkubwize ukuri inshuti yanjye, ndi umumama ufite abana 9, nkunda cyangwa undeke. Ndi umumama uba mu ikode, nta nzu yanjye ngira, ariko nawe bivuga utari kubeshya, kubera ko hari n'abamama bahindutse abarya amafaranga y'abagabo. Akakubwira ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ukubeshya kugira ngo ukunde umuhereze, cyangwa umugirire impuhwe kandi watakayemo wakunze. Hari umugabo uwo wakunze nyagukunda, ariko umugore akajya yirwa mubeshya, amujijisha, amushuka. Akamushuka ati mba mu nzu y'ibihumbi 300 kandi nzabamo ariye. Hari akandi kantu kigeze kubaho, umugabo n'umugore batuye mu nzu, umugabo akaba yarazi yuko inzu batuyemo ari iyo bakodesha, kandi inzu ari iy'umugore s'il vous plaît. Umugabo buri kwezi
yishyuraga amafaranga y'ikode y'inzu kandi yishyura umugore we. Bega we. Umwaka urashira, ibiri irashira, inzu ngo bayimazemo imyaka ingahe? Iyo nkuru nzongera nyikurikirane. Ariko inzu bashobora kuba barayimazemo imyaka niba ari 12, niba ari baracyabana se. Umugabo akimara kubivumbura bahise batandukana. Umugore ariko nta mpamvu yatanze y'ibyo byose. Ntayo yatanze. Hanze ahangaha hari ubugegera bwinshi cyangwa ubucakura. Imyaka oya nari mbeshye hari menye barayibayemo imyaka nk'itanu. Umugabo yashaka n'impamvu zo kugira ngo bimuke muri yanzu bajye gukodesha indi kubera ko yari bahenze. Umugore nawe agahita ashaka impamvu zituma batahimuka. Kandi urabizi ko urugo ari umugore, burya umugore yo yubashwe mu rugo. Inshuro nyinshi burya niwe ugira ijambo rigani nawe ufata imyanzuro. Iyo ushaka ko urugo rwawe rugenda neza nuko bigenda. Umugabo agendera muri icyo Kigali imyaka ingahe yose ayimara yishyura umugore we ubukode. Babarira umbwire nk'urwo rugo. Yajyanaga ese umugore yashyiraga kuri konte yo ku ruhande cyane ko bayaverisaga kuri konte. Umugabo ntabwo yabonaga ko ari amazina y'umugore we. Hariho n'igihe yaga umugore akaba ari we wishyura. Umugore ajya kugwiza imitungo iwabo. Mbega urukundo rw'ikinyoma. Icyo nicyo bita urukundo rw'ikinyoma. Ari abagabo bahura n'urukundo rw'ikinyoma, ari n'abagore bahura n'urukundo rw'ikinyoma. Rero umuntu nkurikiye muri aka kanya muri iyi saha ndakwinginze ngo ni winjira mu rukundo uzavugane n'umuntu icyo muri gukundanira icyari cyo. N'urukundo ruva he rwerekera he? Mufite ihe papasi. Intego yanyu ni iyi yo gukundana. Mu gukundana kugira ngo muryoshye, nimba ari ukuryoshye ni mubivugane nyine mujye muryoshya, biremewe. Biremewe, ntabwo ugomba kubaho wifungafunze, ntabwo ugomba kubaho utanezerwa. Niba ari urukundo rwo kuryoshya, urukundo rwo gusohoka, urukundo rwo gusangira, urukundo rwo kurira ku meza ya kabiri ya mbere n'aya gatatu, it's okay, ni mu rukore. Umenye ko ari urwo rukundo mubanyemo. Nimba ari urukundo rw'umugabo n'umugore bashaka kuzarambana no kuzasazana, ni muganira ibyo bintu mubigereho. Niba kandi ari urukundo rwo kugira ngo mukundane uyu munsi ejo birorere, cyangwa mukundane muzahura mugasangira agafanta mukigana imishinga, it's okay. Ibyo nabyo biremewe. Ibintu byose biremewe. Ariko byemewe gute? Hataje mu kubeshyana. Hataje mu kubeshyana. Uyu munsi hari umukobwa ubayeho atunzwe azi neza ko afite umugabo ugomba kumwishyurira inzu, ugomba kumugurira essence, ugomba kumukorera buri kimwe cyose. Abagabo barabona. Ariko bakaba babiziranye ko ari uko situation zimeze. Hanyuma hagira umusore ushaka kumutereta byo kubana mu rugo, bagateretana bazabana mu rugo, ariko yari afite n'ibindi ku ruhande byari bimubeshejeho. Twadufaranga kadusohokanamo n'umusore cyane rwose. Abantu rero bakora ibyo twakubwiraga, nimba ubikora Imana izaguhana. Nyuma ya byose, nyuma yo kubabaza umuntu, nawe umenye yuko uzababara ukishyura ibyo ngibyo. Akebo kajye wa mugabo. Iki cyose nareka kukibwira abantu, wowe ukora ibyo bintu, wowe uri kwinjiza umuntu mu rukundo rw'ikinyoma, ndakubwiye ngo bitinde bishyire kera uzabyishyura. Yego. Wowe urya ibintu by'abandi utaruhiye. Uwabishyize ku mutima ndetse wanabeshya umuntu urukundo, umubwira yuko uri kumukunda ariko intego ari ukugira ngo urye utwe. Ndagira ngo nkumenyeshe ko uzabyishyura byanze bikunze. Ariko niba ukunze umuntu by'ukuri, ni ukuri urukundo ni ruganze, urukundo ni rwogere. Katugane ku musozo tubwira abantu ko Mama Mignone afite serivisi nziza yo gufasha abantu kubaganiriza mu bijyanye n'imyubakire y'ingo, umuryango, depression, mu yandi magambo mu rurimi rw'amahanga ni counseling. Ukeneye umuntu waganiriza kuko abantu baravanga, abantu barabuze bo kwizerwa, ariko we ni umuntu Imana ihamagaye, arizewe, aremewe cyane. Arakuganiriza kandi akagutega amatwi, akaguha icyerekezo cy'imitekerereze yawe wari urimo uratekereza, kandi bikerekerera mu mitekerereze myiza. Nomero ya telefone Mama Mignone. Nimero yanjye ni 0788268322. Mani bahama umugisha. Ciao ciao n'amafaranga. Yego di.